Abasore watugiriye inama, ko mba ndeba ibintu uyu munsi byakomeye. Okay, inama ya mbere nabagira, kuvuga ngo uzirinde gukina match za gicuti ahantu henshi hatandukanye n'amakipe atandukanye, kubera ko bishobora kurangira uvunitse kandi igihe cyawe cyo gukina kitaragera. Icya kabiri, You get it? ntukagure umukinnyi wakiniye amakipe akize ahemba cyane, kubera ko bishobora kurangira udashoboye kumwitaho ngo umuhe ibyo akeneye byose. Icya gatatu, uko ikibuga cyaba cyiza kose, ntugakine utambaye inkweto, kuko bishobora kurangira ukandagiye nk'icupa cyangwa ugahuramo n'ibindi bibazo bikomeye cyane. I don't want Ariko nanone peace. mbere yo gukina match bakwiye kubanza bakata ibyatsi neza, ku buryo ukinira ahantu hafite isuku. I think you are genius, teacher. No, ikindi kandi nanone, burya ntuzanagurwe n'umukinnyi ufite ubunararibonye, kubera ko kumushyiramo système zawe bizakugora. Urumva baranyuze mu maboko y'abatoza benshi, bamwe bamushyiramo ibi, abandi bakamushyiramo biriya. Hari igihe usanga système akoramo ibintu wowe atari yo yawe, so biragoranye cyane. Kubyina iyo njyana. Kubyina iyo njyana kabisa ni hatari. Ikindi cya nyuma wenda nakubwira nti umukinnyi nawe uri mu biganiro n'indi kipe we, cyane cyane indi kipe yahozemo, uwo nguwo mureka agende, ntabwo ushoboye kumwaffordinga, kubera ko ntabwo waba ari uwawe, ukwiye kumureka akagenda. Ndumva ari ibyo ngibyo. Thank you, teacher, thank you. Anytime, bro. Go and ask your grandfather.